Guhora wumva ushonje buri gihe ni ikibazo utagomba kwirengagiza kuko biba biterwa n'ibindi bibazo umubiri ushobora kuba uri guhangana nabyo. Kumva ushonje ni ibisanzwe kandi byerekana ko umubiri ukeneye izindi ngufu ngo ubashe gukora neza, cyane cyane bibaye umaze igihe kinini utarya. Niba wumva kurya ubishaka ako kanya cyangwa umaze umwanya muto uriye ukumva ushatse kongera kurya ugatangira kumva ushonje, burya haba hari ikibazo cy'imikorere mibi mu mubiri. Uyu munsi ugiye kugaruka ku mpamvu zishobora gutuma uhora wumva ushonje kabone n'ubwo waba umaze kurya. Ikintu cya mbere ugomba kuzirikana ni uko burya ikintu gishobora gutuma uhora wumva ushonje birashoboka ko waba udafata poroteyine zihagije. Aho turavuga amagi, amata, inyama, ibishyimbo, amashaza n'ubundi bwoko bwa poroteyine butandukanye ushobora kubona. Poroteyine ni ingenzi kuko zitanga imbaraga mu mubiri. Uko ugize imbaraga mu mubiri ndetse ni nako umubiri wumva umeze neza uhaze, bityo bigatuma utongera kugira inzara vuba. Naho iyo wihase ibinyesukari byinshi niko umubiri urushaho kubikoresha vuba vuba ukongera ukumva ushatse kurya ako kanya. Ni byiza rero ko wakwibuka kongera gufata ifunguro rikungahaye kuri poroteyine mu byo ufata, bityo bikakurinda guhora ushonje. Uzacunge neza iyo wariye umureti mu gitondo, burya akenshi bigera saa sita wumva mu nda ukimeze neza. Ntabwo ari uko umureti aba ari munini, ahubwo nuko poroteyine zinjira mu mubiri wa muntu zigatanga imbaraga ndetse ukumva urushijeho kumva ugihaze ukimeze neza mu nda. Ikindi kintu gishobora gutuma uhora wumva ushonje ni ugusinzira nabi. Burya gusinzira nabi ni ukumara igihe kinini utageza byibuze ku masaha 7 kugeza ku 8 usinziriye. Abantu basinzira igihe gito bakunze guhora kenshi bafite inzara. Ibi ahanini biterwa n'uko gusinzira nabi bigira ingaruka ku misemburo ibiri igira uruhare mu kugena ubushake bwo kurya ikizwi nka apeti. Bishobora gutera umusemburo wa ghrelin utuma wumva ushaka kurya wiyongera cyane. Ibi bikagabanya umusemburo wa leptin utuma wumva uhaze. Ubushakashatsi bwakozwe bugaragaza kandi ko gusinzira nabi bitera kuryagagura, cyane cyane ibiryo bishobora kongera ibiro nk'amasukari cyangwa ibirimo amavuta menshi bizwi nka fast food. Bityo rero haranira kuryama byibuze amasaha 7 kugeza ku 8, bizatuma uhorana imbaraga ndetse n'imisemburo itera inzara ibe ku rugero rukwiye. Ikindi kintu buriya ni urugero rw'isukari mu maraso ruba ruri hasi niba wumva uri gusonza buri kanya. Isukari yo mu maraso iyo yabaye nke ikizwi nka hypoglycemia ishobora gutera guhora wumva ushonje. Ubwonko bukenera rero imbaraga kugira ngo bubashe gukora. Glucose cyangwa isukari yo mu maraso niyo yitabazwa nk'isoko y'ingufu cyangwa imbaraga. Mu gihe urugero rwa glucose rwagabanutse n'ubushobozi bwo gukora ku bwonko buragabanuka, bugatangira kukoherereza ubutumwa mu gifu n'ahandi, nuko kumva ushonje ugashaka kurya. Nubwo benshi bimenyerewe ko urugero ruri hasi rw'isukari mu maraso ruzwi nka hypoglycemia bigaragarira ku barwayi ba diabete, hari n'izindi ndwara ushobora gusangaho iki kimenyetso. Urugero ni nka hepatite, ibibazo by'impyiko n'ibindi bibazo mu mvubura za adreno cyangwa pituitary bishobora gutuma wumva usonza buri kanya. Ikindi kintu gishobora gutuma ugira inzara kandi mu buryo budasobanutse ni ukugira amazi make mu mubiri. Umwuma ukabije ushobora gutera guhora wumva ushonje. Abantu benshi bakunze kwitiranya inzara n'inyota. Burya waba umaze igihe kinini cyane utanywa amazi ukumva urashonje cyane. Ibi ahanini biterwa n'uko agace gashinzwe inyota n'inzara ari kamwe ku bwonko. Ni agace kitwa hypothalamus. Iyo umubiri wawe ufite umwuma, hypothalamus yohereza ubutumwa ko ugomba kongera urugero rw'amazi ufata. Amazi kandi akenerwa n'ingirangingo n'uturemangingo twose mu mubiri, kandi ava mu byo kurya n'ibyo kunywa. Iyo udahaye rero amazi ahagije umubiri bituma uhorana inzara no gushaka kurya bya buri kanya. Mu by'ukuri umubiri ushaka gukamura amazi mu byo ushyize mu nda byose, ariko burya niwumva ugize inzara uzajya ubanza unywa amazi wumve ko bidashira. Indi mpamvu ishobora kugutera kumva uhorana inyota ni stress ikabije. Mu mikorere y'umubiri mu gihe cya stress umubiri ushobora gukoresha uburyo bwo kurwanya cyangwa guhunga ikizwi nka fight and flight mode. Umusemburo wa stress uzwi nka cortisol uriyongera cyane. Uyu musemburo utuma cyane urya ndetse ukagira ibyo kurya ushaka, cyane cyane nk'ibiryohera ndetse n'ibirimo ibinure byinshi. Kurya cyane mu gihe cya stress rero ntibikuraho icyayi guteye cyangwa se ngo bigabanye kudatuza, ahubwo byongera gushaka kurya cyane, bikaba byatuma wiyongera ibiro, bishobora no kubyara ibindi bibazo by'ubuzima. Uburyo ushobora kurwanya stress rero utiriwe uyihungira mu kurya cyane harimo gukora siporo ndetse na meditation. Kumva umuziki ukunze nabyo bishobora kugufasha kuyirwanya. Hari izindi mpamvu zindi zishobora gutuma uhora wumva ushonje, harimo nko kugira parazite ziri mu nda nyinshi. Igihe ushobora kumva ushonje kabone n'ubwo waba umaze kurya, ibi bishobora guterwa n'inzoka cyangwa ubundi bwoko bwa parazite zishobora kujya mu mara yawe. Inzoka zishobora kuba igihe kirekire mu mara nta kibazo kibaho ziguteye uretse gutungwa n'intungamubiri zagakwiye kugutunga. Iyo utabona intungamubiri zihagije rero bishobora gutera guhora wumva ushonje.
Iyo inzoka zimaze kuba nyinshi ni hahandi ushobora no kuba umaze kurya ariko ukumva urashonje cyangwa se ukabyuka wumva ufite inzara idasanzwe. Niba ibi bikubaho biherekejwe no gutakaza ibiro, ni ngombwa kugana kwa muganga bakagupima bakareba niba utaba ufite ikibazo mu mara. Diyabete nayo ni imwe mu ndwara yaba itera ikibazo cyo kumva uhora ushonje. Ibi ahanini biterwa n'uko ku barwayi ba diyabete imikorere isanzwe y'umubiri iba yarahindutse. Ubusanzwe umubiri uhindura isukari tubonera mu byo turya ingufu umubiri ukoresha zitwa glucose. Ku barwayi ba diyabete hose uko biba bimeze, hari igihe isukari iva mu byo barya idahita ihindukamo glucose ngo itange imbaraga, bityo imikaya n'ingirangingo zigatuma bahora bashaka kurya. Mu gihe urwaye diyabete rero ni ngombwa guhoza isukari mu maraso ku rugero rukwiye. Ibindi bibazo bishobora kugutera guhora wumva ushonje harimo gutwita. Abakobwa cyangwa abagore benda kujya mu mihango nabo bagira inzara cyane, byose ahanini bitewe n'imihindagurikire mu misemburo. Mu gihe uhora wumva ushonje rero ni ngombwa gushaka ikibitera, ukaba wagana n'ivuriro bakagusuzuma bibaye ngombwa, ariko ukarushaho kugira ubuzima buzira umuze.